Bazi dukeneye kubereka abo bafite ubwo bukwe kugira ngo tubasabire imyiteguro yabo, Imana ikomeze ibagire neza. Haleluya! Dufite umukristo wacu Irakoze Aimable, reka ahagurukane n'umukunzi we azana mutwereke, batambuke hano imbere, dukomera Yesu amashyi menshi cyane kugira ngo tubashe kubabona. Dukomere Yesu amashyi menshi cyane. Tubakomere amashyi menshi cyane. Mwari mumenyereye Aimable, hari n'abandi none bari batamuzi. Nguyu mukazana yabazaniye itorero. Haleluya, amen. Turashima Imana ku bw'umukozi w'Imana Aimable na Angelique yaje kutwereka, kandi tuzashigikira, dukomeje gusengera. Turashima Imana ku gitekerezo cyiza cy'umuco mwiza w'abakristo. Yaje vuba aha, aza asa n'utamenyereye hano i Bujumbura, nubwo yaraje mu rugo rw'ababyeyi bakuru be, ariko azana umuco mwiza. Umuco mwiza dushatse kuvuga, twari kumva nyuma yo kumwakira tukumva ngo byagenze ukundi, ariko azana umuco w'abakristo wo kutwereka ibirori nk'itorero. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Kuko ni umugisha kw'itorero. Itorero iyo ritarishingira amakwe ngo risezeranye imbere y'Imana, haba ari ikibazo gikomeye. Shida. Rero turagushimiye ku muco mwiza wagaragaje w'abakozi b'Imana, ndetse tunashimira mugenzi wawe Angelique kubera ko mwabyumvise kimwe, mukenera kutwereka ibirori, itorero, imiryango, inshuti n'abavandimwe. Kuri ibyo rero munyemerere tubakomere amashyi menshi cyane. Aka ni akaryo keza ko kubwira abasore bacu, babyumve, abahungu, abakobwa muri hano muri iki kibanza, cyangwa se abadukurikirana hirya no hino, umuco wo kubombora no kubomboka mugende muwureke. Imwe muza uko turavuze ngo bagende bawureke ngo cyane, uko murumvise se ndimuzobikora? Uzabikora tuzamutenga ameza angahe? Dore batangiye guhina, mvuze amezi yo kubahagarika, kera baracecetse. Ariko rero turashimye, nari mvuze ku bw'umuvandimwe ku birori byiza agiye kutwereka uyu munsi. Ni ukwiyerekana. Reka dusome amagambo y'Imana, nsaba abashumba bazaguruke, hanyuma tubasabire umugisha w'Imana n'itorero twese kugira ngo bakomeze imyiteguro yabo myiza. Abakozi b'Imana murashobora guhaguruka mutambuka imbere. Ni igikorwa cyo kubasabira umugisha w'Imana n'imyiteguro myiza muri iki cyumweru kugira ngo Imana izabane nabo. Ndasoma ijambo ry'Imana, hanyuma kubera ko Aimable batumiye ababyeyi, muraza kumumpera mikrofone gato nawe agira icyo avuze, hanyuma tuze kubasabira umugisha w'imyiteguro yabo. Itangiriro ibice 24 umurongo wa 57 turagera 61. Bibiliya iravuze ngo baramusubiza bati reka duhamagare umukobwa. Tumubaze twumve iryo avuga. Bahamagara Rebeka, baramubaza bati urajana n'uyu mugabo? Aramusubiza ati turajana. Basezera kuri Rebeka mushiki wabo n'umurezi we, basezera n'umugaragu wa Aburahamu n'abantu be. Bifuriza Rebeka umugisha, bifuriza Aimable na Angelique umugisha. Barababwira bati mushiki wacu muzabe nyirakuruza w'abantu inzovu ibihumbi, urubyaro rwanyu ruzahindure amarembo y'abanzi barwo. Haleluya cyane, haleluya. Tubifurije umugisha w'Imana Angelique, tubifurije umugisha w'Imana Aimable, mu bintu byose, mu muteguro wose, mu byo mwamutegura byose, Imana ibaha umugisha. Akajambo gatoya hanyuma tuze kubasabira umugisha w'Imana. Bwana asifiwe. Turabatumiye mu bukwe bwacu buzaba kuwa gatandatu samedi, izuba ari tariki 14 z'uku kwezi. Itorero rizobera hano ku itorero ryacu rya Carmel. Reception izaba mu Ngagara 4 au zone diplomatique. Kaze kwifatikanya natwe, tunabasaba kudushigikira muri byose. Murakoze. Amashi menshi ku Mana yacu. Urumva rero ntimugasibe kandi dukomeze tumushigikire. Tuzamure ibiganza rero twumve umwe mu bakozi b'Imana azamura ijwi, tuzamure ibiganza tubasabire umugisha w'Imana mu myiteguro yabo. Mana turagushimiye. Data wera, dushima ineza yawe n'urukundo rwawe. Mu izina rya Yesu Kristo Umwami Imana yawe. Dushima imigisha myinshi tugenda tubona yubaka iki gitondo cy'uyu munsi wa Mana watugiriye neza bangana gutya, kubakana, tukaba twabashije kubona umuco wawe. Wabonye ko umuntu adakwiriye kuba wenyine, Tegeka kuko Mana nyir'ibihe, duhagaze imbere yawe tukwereka muri uyu mugambi aba mwiza bana w'abana bawe bacu, babashije muri kuba gahunda muri nziza, babashije kuba muri uyu mushinga, icyo uyu mushinga mwiza abana bacu bakoze. Uyu munsi Mwami Imana yacu bakaba baheregereza kuwusohoza. Ubasha Turambuye ibiganza byacu, urugendo. turambuye amaboko yacu, Iyi ni intambwe ya mbere Mana, tubasaba uyu mugisha, babashije kukwisunga kugira ngo gukomeza ubafashe, kubana nabo, ubashe kubana nabo. muri uru rubanza, Mwami Imana, ubabere umuyobora, bakabana, ubabere urugero rwiza rw'abana b'Imana. Data, ubabashije mu mirimo aho yose, Data wera, mu ntambwe zose bazotera muri uyu murimo, ubashe muri uru kwiyerekana rubanza nk'Imana, uzarubemwo, ubashe kugaragara wiyubaka ryabo uzobana nk'Imana nabo. ibasha kuboneka igihe cyose. Imigisha Ni y'amaja wewe n'amaza, twisunze, tubasabira ni wewe imigisha tubashinganishije y'uburyo bwose, kugira ngo umwanya wose Mana tubasabira imigisha, ubabere urukingo, ubashe kubagota imbere n'inyuma, iburyo n'ibumoso. Ntaba aribo Mana, ahubwo icyubahiro kibe icy'Imana. urwo rubanza Ugize neza Data kubwo gutanga urugero rwiza rw'abana b'Imana. Ureke bose bakwisunge, ureke bose bakwigireho, kuko uru ni urugero twifuza nk'abana b'Imana. Asante Imana yuko ubabashishije kandi ukabasha kubafasha muri byose ku buntu n'inama ubagira kubwa Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Amen. Imana ibahe umugisha, tubifurije imyiteguro myiza, Yesu abagirire neza. Reka rero dusabe userukira rwa rwego rw'abamama twari tuvuze bagira icyo bashikiriza nk'uko babisabye.